Mbe nyiranga zakwantumiye aha ngaha wanshakiraga iki? Nagushakiraga iki? Nagira ngo utumire. Urantumira abonye umugabo? Umugabo nabanye nsohoye invitation kugera ku itariki y'ubukwe, izagera umugabo yarabonetse. Ariko ubona utari injiji. Ntabwo ndi injiji. Ubwo Mwa. Nibwo bugoryi ugira, niyo mpamvu waheze iwanyu. Oya da. Ndebe uyu mugabo se ni uwo? Nta mugabo mfite, ni ku itariki y'ubukwe None se nzaba warifashe namubonye. Wandika amazina, nta mugabo ugira? Umva, nzashyiraho umukomisiyoneri anshakira Niyo umugabo. mpamvu uzahera iwanyu. Oya. Ubucucu. Oya. Ugenda ubwo ni ubugoryi. Oya, ntabwo ari ubugoryi. Joshua. Karame. Umva, nta mukomisiyoneri wandangira uri tayari ngo andangire wandanshakira umugabo mu byumweru 2? Kandi se kandi wamukura he bambe? Sha mbabarira, nasohoye save the date, ikiburaho ni izina ry'umugabo, kandi uko byagenda uko kose umugabo agomba kuboneka. Ayiga mana, nawe uzabona. Ndashaka umugabo uko byagenda uko kose. Nshakira umukomisiyoneri ntacyo umuhuze nawe, ibindi turabyiridiringira. Abakomisiyoneri nzi ko ari abantu bahatari, deal zose barazikina, n'izanjye zo kubona umugabo twagira. Kandi se uri sérieux? Ndi sérieux. Ushaka umu Nyirakazari, ntabwo njya nyine. Ushaka umugabo? Ni ukuri, ndashaka umugabo Ayiga mana. uri tayari mu byumweru 2 ko tuba dukoze ubukwe. Umugabo Mama akeneye umukwe. Ntabwo mama wawe ntabwo uzamwereka umugabo. Wumva, niyo yaba ari umugabo uzahagarara uri status wo kwifotorezaho gusa. Uzabwire mama wawe nta mugabo uzabona. Oya. Ntawe uzabona. Ubona hari ibikorwa Ntabwo ufite amafaranga y'ibihumbi 50 ngo ahangaha bitari se kuzanyambarira cyangwa ntabwo uri tayari? Jardin yarabonetse, save the date yarasohotse, kiriho n'izina ry'umugabo, kandi itariki igomba kugera umugabo yabonetse. Ahubwo mbwira, uri tayari? Ego ko Nyirangazari, wabonye umugabo ryari sera? Ndi kukubwira ko wagira ku bucucu, ndi kukubwira ko nabonye jardin nkasora na save the date, kiriho n'izina ry'umugabo, kandi nawe igihe cy'uko kizagera yabonetse. Ahubwo nyine wanyemera niba tayari, nawe itariki kizagera umugabo yabonetse ntari. Urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Se nzakwambara nta mugabo urabona? Ubwo iwe ni iki se? Icyizere nicyo cya mbere. Ntabwo wumvise umukobwa wo mu majyepfo wakoze wabonye umugabo ku munota wa nyuma ku munsi kw'ijoro ry'ubukwe? Nanjye nshobora kuba uwa kabiri kuri uwo nguwo. Ubwo se nuseba ukadusebya? Ntabwo nzabasebya wawe. Ubu se urabona n'umugore ntabwo bikuri cyane none. Ego ko Nyirangazari. Urabyemeye? Mubyemere njye mu myiteguro, urabyemeye? Ujye witegura akaresitora. Urabyemera kuzanyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Yakoze, ntuzampamagarire gusa ngo Nabwira niba ubyemeye ukarangana n'ibyemeye. Ntabishaka. Keshi. Umeze neza? Amare kabisa. None se mfite ubukwe. Ufite ubukwe? Njye nawe. Njye nawe. Twaterefone ryari? Wampaye nimero se? Arwaye nimero. Bapanze ubukwe se? None se ibyo wumva bikaze wamuseretse ko kuvuga? Gusa bose muze muri telefone. Save the date narayisohoye, naguhaye nimero nkwaka urukundo, urabyemera? Salama nzungu. Urukundo narwemeye. Mbese ibyo bibanza kuganirwaho. Nyine itariki ndayikumenyesheje. Itariki y'ubukwe aho bigeze ntabwo byavamo. Mwana, njyewe mfite bibi wanjye nikundira. Kongo iki? Ubu ntabwo twahuza nyine. Ngakira ngo uragatira bazi. Njye ntabwo umubyeyi, mwana. Ubu se koko nzakora iki byore nk'ubu? Ntabwo iyo mitwe ijyane hirya iriya, ntabwo njye ntabwo mbirimo. Umutima wiyeshejemo kabiri n'izina ry'Imana, aho mbabariye. Sha ntabwo nagukunda. Ngaho kugira ngo areke ko ngukunda kera sama. Aya nabyaye, nshaka abana bigenze. Ushaka abandi bagabo, njye ntabwo ndi tayari. Uri umwana mubi, sawa, ikomereza, ntabwo nzaba urinkuraho mana. Sawa, bye. Ubwo uzi rero ko ari wo musore wenyine uhari.